yarababwiye ati muwe murese gatoya azan umugore na umwana we aravuga ati rero mbere yuko mwinjira aha ngo mugire n'umuntu numwe mukoza aho urwara cyangwa mukuramo murabanza twebwe abandi bakurikireho Gisimba yageze aho yakira uduhinja hariya hariya hantu abaciya bakubitana na Gisimba ati mugende aho mubona mwihisha mwihisha nituramuka dupfuye turapfana nituramuka dukize turakirana iyi gitero cyazaga Gisimba wenda atari hafa aho ngaho abantu batangira kuvuga ati yo ari hehe imana imana yacu twege n'inkari twabonaga imana aba ni bamwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 barukukira kwa Mutezi Intare Gisimba Damas aha bamuvugaga ibigwi n'ubutwari yagize akiriho bakamushimira ko bagihumeka kubwo uruhare yagize mu kubahisha mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi na nyuma yaho yakomeje kuba umubyeyi w'imfubyi ku isi twese turi abagenzi kuva ku wa kane kamena 2023 inshuti umuryango n'abandi bazi Gisimba bya hafi bari mu marira n'agahinda batewe n'inkuru y'inshamugongo yuko umubyeyi wa benshi yitabye Imana Mutezi Intare Gisimba Damas yabaye se w'imfubyi zisaga 600 yagiye arera mu bihe bitandukanye muri Gisimba Memorial Center I Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge uyu mugabo witabye Imana afite imyaka 62 mu bihe bya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ikigo cye cyarokokeyemo abasaga 400 ndetse muri icyo gihugu interahamwe zazaga ku kigo cye niwe wajyaga kuvugana nazo bikarangira zitinjiye ngo zica abantu Gisimba yambitswe imidari itandukanye irimo kugira uruhare mu kurwanya genocide yakorewe abatutsi muri mata mu 1994 aho nko mu gushyingo 2015 yaje mu barinzi b'igihango 17 bambitswe imidari bahabwa ishimwe n'icyubahiro mu ijoro ry'ubusabane ryitabiriwe na Perezida Paul Kagame Mutezi Intare Gisimba Damas ni mwene Pierre Chrysologue Gisimba ndetse na Dansire Gisimba yabonye izuba kuwa 15 kwakira mu 1961 avukira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo aho ababyeyi be bari barahungiye mu 1959 kubw'umutekano muke wari mu Rwanda umunyarwanda yavuze ku isoko igira isoko amateka agaragaza ko ubugira neza bwaranze Gisimba kiriho uturuka no kuri sekuru Melchior Gisimba mu kiganiro agiranye na igihe muri 2015 ngaruka ku nkomoko ya Gisimba Memorial Center yavuze ko igitekerezo cyo gushinga icyo kigo cyafashaga imfubyi cyakomotse mu bihe bya nyuma by'intambara ya kabiri y'isi aho cyatangijwe na sekuru sekuru yatangiye kurengera abari mu kaga ubwo mu Rwanda hateraga inzara yitwa ruzagayura yicaga abantu imisozi yose akabajyana iwe akabitaho uwo musaza yari umukristo akaba n'umutunzi uko yari afite ibigega yahunikagamo imyaka Sekuru wa Gisimba wari utuye Butare yitabye Imana mu 1976 maze ababyeyi be bari barahunze bagarutse mu Rwanda mu 1979 bakomeza icyo gikorwa ku ikubitiro begereye abapadiri b'abazungu bakoraga mu kitwa Catholic Relief Services umuryango wegamiye kuri Kiliziya Gatolika ufasha abakene babasaba inama ku gitekerezo bari bafite cyo gushinga ikigo gifasha imfubyi barabashyigikira Pierre Chrysologue Gisimba yaje kwitaba Imana mu 1986 Mbere gato yabwiye umuhungu we Mutezi Intare Gisimba Damas ko ari mu bihe bya nyuma amusaba kuzakora uko ashoboye abana yareraga na barumuna bakabitaho ntibajye mu muhanda aha niho urugendo rwa Mutezi Intare Gisimba Damas rwo kwita ku bari mu kaga rwatangiriye ndetse mu 1988 atangira kubona inkunga yo kubaka cya kigo maze abantu benshi bamuba hafi yahereye ubwo yubaka icyo kigo vuba vuba gihita gishyirwamo abana 65 mu 1990 ubwicanyi bwibasira abatutsi butangiye mu Rwanda byatumye hagaragara abana benshi b'imfubyi Muri icyo gihe Gisimba yajyaga mu duce twibasiriwe cyane kurusha utundi nko muri Bugesera na Byumba akakura abo bana akabashyira muri icyo kigo cy'imfubyi abandi akabashakira imiryango ibafasha mu 1994 ubwo Jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga ababyeyi benshi bizeraga Gisimba kuko yari amaze kumenyekana ku bw'ubugwaneza bwe bakamwoherereza abana babo kugira ngo nibura ntibakore urugendo rurerure bari kumwe nabo bizeraga ko ariho hantu rukumbi bashobora kubasiga bakazarokoka Icyo gihe inkuru yaje gukwira hose kuko Gisimba ariho abana bashobora kurokokera uwahigwa gumenya amakuru akohereza y'umwana we ku buryo mu gihe gito bari bamaze gusaga 200 aha ngaha aka gahanda kamanuka hari bariyeri ku buryo nyine nta muntu ugomba kufara ngo ajye kwa Gisimba noneho tuhageze dusanga hariho interahamwe gihe nari yagaturage numva ko nari umushyitsi ariko imwe umwe muri abo ngabamenya umwana wa tante wanjye aravuga ati se uyu mwana si uwo kwa Michel umwe akura icyuma mu mufuka ndahita avuga ngo ato ngabanga ngo twaba twiteye imyaka twari ducigatiye ibintu by'ibishikareti n'ibiki abo bana bo ku musirikare bari baduhaye bari kujya gusahura mu isoko rero
ako kanya gisimba yari yicaye ku kabotika kabaga hano hirya ubanza hari nk'akaba simbizi ariko yaraturebaga kuko ako kanya bakivuga ngo twaba twiteye imyaka hari mu gitondo gisimba yisa turemboza aravuga ati mugiye kwinjira hano mu kigo nimukira muzakira nimupfa muzapfa abandi nibarya namwe muzarya nibatarya ntimuzarya gisimba imana imuho umugisha ndamukunda cyane habaye ibintu bikomeye cyane kwa gisimba gisimba yavuze ko bahungiye muri icyo kigo imana yabarinze nubwo hari abantu bagera kuri 12 bahiciwe ariko abana 325 baraharukukira ndetse n'abandi bantu bakuru 80 biganjemo abagore Inkotanyi zimaze guhagarika genocide yakorewe abatutsi hari ababyeyi benshi bahungutse bagana kuri icyo kigo bafite ikizere ko abana babo bagihungiyemo bakiriho kubw'amahirwe bamwe barahabasanga hari n'abageze kuri icyo kigo barimo n'inkotanyi bafite amatsiko yo kumenya uwo muntu uri kurokora ubuzima bw'abantu benshi Nyagatorero nk'umaze kwanga saa 10:00 n'igice nibwo haje nyoro abasirikare bakuru azaba Rose Kabuye n'abandi basirikare b'amatsikoti araza turamukanya ntabwo yaranze yashabaza ati ubu gisimba nini nagenda ambaye yaraza ugasanga ikintu cy'ikigabo cyane gisaza asanga nari mfite imyaka mikeya nari mfite imyaka 30 n'inzozi n'ubwo ubwanwa bari bwanyebeyeho akaramura ati ati ko uri umusore ndi umusore ati niwe gisengeye abana bazamukanye amakositimu n'ubwo bari bazamuye n'amazina y'amajoro n'abatsinira batuye ingini ya koronel kanaka ati ngomba kugamba ndongo abana bagira imikino tuzanye n'imyenda ariko ntabwo yabakwira umva ko tubona kuko mu kanya gatoya kuri uwo munsi nka saa yine perezida Kagame nibwo yahanyuze na escort nyinshi abaraje ako kanya yahagaze nk'umunota umwe aradupepera araseka ahita akomeza igihe cyovu amaruka igihe cyovu Gisimba yakomeje gukora uko ashoboye kugira ngo abana bahungishirijwe mu kigo kibongere kubonana n'ababyeyi babo hashyirwa amafoto yabo kuri za komini no ku masoko muri icyo kigo baza kugabana kwasigara abagera ku 170 Gisimba kiriho yavuze ko mu bintu byamushenguye umutima cyane ari ukubona umuntu yica umwana anavuga ko atumva ukuntu umuntu wicaga impinja yakwicuza icya kabiri cyamubabaje cyane yavuze ni ukubona umwana gupfira mu biganza kubera ko yarwaye umwe yabuze amashereka nk'umuntu mukuru kabireba ariko kabura icyo ubikoraho Gisimba yitabye Imana ariko asize urwibutso rwiza kuri benshi barimo n'abarokokeye mu kigo cye barimo abana n'abakuru bamuhungiyeho mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yabaye umuntu w'intwari cyane ko muri kiriya gihe burya ntabwo byari byoroshye nkatwe twanabayeyo twagiye tubona kenshi interahamwe zagiye zidusangayo bagafata abantu bahagera agatanga amafaranga ishusho bimpa kuri Mutazintare Damas ni umuntu mfata nk'umubyeyi wanjye nkanamwubaha cyane kandi ni umuntu wagize umutima udasanzwe baradutwaye baraza bati mbere yo kujya ngo mwice abantu kugira ngo nzabazwe amaraso yabo njye mubanze munshyire hasi yabivugiye hano kuri kontineri twe twahabaye muri ayo mezi atatu iyo utangiye kubivuga wumva ubuza aho uhera n'aho urangiriza icya mbere gisimba ni umugabo ufite umutima ukuntu yakiraga abantu ukuntu nta muntu yasubizaga inyuma akavuga ngo nimuze uje uhageze ati muze barebe ukuntu murebe ahantu mwamushyira bakabyigana bigeze icyo abantu bajya no mu maprafo abari abasore bakabasha kuba mu maprafo baruriraga bakabayo urumva ikigo cyari gifite inzu imwe iriya nzu nini niyo yari hari yonyine ziriya zindi zubatswe nyuma ya Jenoside reba iriya nzu kugira ngo yarabayemo abantu barenga 400 bamwe baga mu maprafo abandi mu bikoni abandi hehe kuba ngo iyo aza kuba umuntu nk'abandi bose bajyaga bahunye hari abandi wahungiragaho avuga ngo genda singiye gupfa genda ntugiye kunteza ibibazo noneho we yaravuga ngo nimuze abaciya bakubitana na gisimba hari bakamubaza ati noneho bakambwira ati tuje kwihisha mugende aho mubona mwihisha
mwihishe nituramuka dupfuye turapfa nituramuka dukize turakirana ko na waruzi igihe izarangirira yaratangiye ariko na waruzi igihe izarangirira